nibyo ndi bavuga ngo isuku igira isoko isuku igira isoko isuku igira isoko bavuga ngo kandi bakavugana none ngo umwanda y'umwana agenda nkase iyo migani utubwiye ni kumva ishaka kuganisha ko umubyeyi ashobora kubigiramo uruhare kugira ngo umwana we abe gutya cyangwa se gutya cyane rwose komeza utubwiye ni ukuvuga ngo mu bijyanye no kurera umwana kugira ngo agire ejo heza agire ikinyabupfura